Yego mwongeye kwirirwaho neza. Nagarutse, I'm right back to give you the ultimate stories buri gihe mbategurira. Ubu ngubu aha nakoreye ni hanze, hagaragaza agashusho keza, natural climate outside, you know, it's just looks fantastic out here. First of all, I want to appreciate you guys to come and check on this channel. Make sure everything goes smooth and as always, natajya muri byinshi, reka dutangire ku nkuru nabateguriye umunsi. Uyu munsi turavuga ku mu presidential candidate wa Uganda, amazina bamwita Mubaraka Munyagwa, ariko nataragera muri byinshi cyane ngo muvugeho. Ngewe kubwite nitwa Modeste Wonzi. Ndabasaba mukomeze mukurikira ino channel, nkomeze kubategurira ibintu bizajya bibaryohera, bibagire n'akamaro mu buzima bwanyu, twese dushobore kwiteza imbere mu buryo nyabwo. Nataratinda cyane, reka ne kujya muri byinshi, dukomereze kuri uyu mugabo witwa Mubaraka Munyagwa. Uyu mugabo rero arashaka kuba perezida wa Uganda, ariko ari guha abantu ibiryo. Ubushize nkora ikiganiro kuri we, afunguza ira political party bita The Common Man's Party. Yateje akavuyo kenshi cyane muri Uganda. Abantu baravuga igisani yazanye, kuko nicyo kirangantego cy'umushinga wa politike yakoze. Ejo hashize rero yaragiye, bari muri campaign, aha abantu ibiryo. Ndaza gushira link kuri ino video ninya kuya-uploadinga, nimuyireba, kuko irabiri kuvuga mu Rugande, ku munota wa 4 n'igice, I believe, kugeza ku munota wa 7 n'igice. Ushatse wasimbuka kirebera ukuntu abantu banezerewe, yanejeje abantu cyane. Nabuze uyu nguyu bamutora. Bino nibyo bagarukiyeho kuguhebwa abaye perezida. Ni ibiryo bazatahira, yabagaburiye abantu barishima. Naka video uri bwarebe nawe rwose, bikunezeze kureba, uve ku bino mubona ku makuru bindi, murebe namwe ibintu bishimishije hakurya iriya majyaruguru y'u Rwanda, muri Uganda. Ikindi nyine cyari kiri muri iyo gitangaje navugaho, afite manifesto nziza, afite imigambi myiza aramutse abaye perezida. Nigeze kubivugaho mu bihe bishize nkora video. Yabaye agiye kuba yashaka kuba umukandida ngo azatwara impapuro muri Electoral Commission ya Uganda. Ni ibintu byinshi yashize ku murongo azakora abaturage ba Uganda. Yabahaye ibintu bifatika, umwumvishije nyine ari kuvuga, wavuga uyu ngo yazagira akamaro igihugu azibyabyo, kuko yigeze no kuba mu nteko nshinga amategeko ya Uganda. Yagiyemo akorera abantu nk'igihembwe kimwe, avamo mu ahantu bita Kawempe. I think yari meya w'umujyi umwe witwa Kawempe muri Uganda. Arangije, sinzi byabaye nyine nibongeye kumutora, ariko akomeza politike. Ari umuntu ukuritisayiza cyane ubutegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni, ariko mu buryo bugaragara atari bwo guteza akavuyo cyane. Ni umuntu kandi ku ruhande rwo gusetsa abantu, asetsa abantu cyane muri Uganda. Ishusho ye ndaza no kwishiraho muyirebe. No musobanukirwe na politike kabisa y'uriya mugabo, kuko aramutse abaye perezida, ashobora gushimisha abantu cyane bitewe n'uburyo abitaho, abaha ibiryo. Ibitekerezo byo no kuvuga no gusangira ubutegetsi bw'umuntu abufite, turabusangira. Nicyo cyerekana ko ari umuntu w'abantu, kandi aje gukora abantu kugira ngo bagire ibyo bagabana bitewe n'ubutunzi igihugu gifite, atari ibyo guharira abantu bamwe na bamwe. Ariko perezida Museveni namwemerera kuko we ajya kwiyamamaza, n'ubundi azi bizavamo. Ni ibintu bikomeye, kuko hari ni urubuga rwa politike rukomeye. Si we wenyine urimo ukomeye, mu bakomeye ntago wamushira imbere cyane, kuko hari Bobi Wine, tumuzi nka Bobi Wine izina ry'akabyiniro, ariko yitwa Robert Kyagulanyi.
niwe potential contendant wa Museveni n'ubushize niwe wari yaje asimbura Besigye. Uyu nguyu rero ku bw'amahirwe wenda ashobora kugira aho agera n'abantu bakamutera bitajemo ibintu byo kuringinga amatora n'iki, tukibonera ukuntu azasangira ubutunzi bw'igihugu n'abaturage nk'uko bivuga. Politike burya irahinduka, abantu barahinduka. So yego rero nibyo nashoboye kubahigira. Ndi hano hanze abantu nakunzwe kari gatangiye kuncamo azuba kari kwaka cyane. Nabuze reka nza ariko iyi nkuru ni nincikeho natayisangije n'abantu bakurikira ino channel. Ndabasaba cyane ko mwakomeza rero ugakurikira story nziza, ibintu bishimishe byiza nzajya mbazanira hano, kandi umuntu yumva akaniga agashira ku murongo, agashira kuri ubuzima bwe ku murongo, ibintu bikagenda neza. Tuganira nyine ku bintu bifite akamaro mu buzima bw'abantu n'abantu bafite akamaro mu buzima, n'abantu bashaka kwiteza imbere. Ntago ari ukuza duteza kaduruvayo cyangwa tuvuga nabi cyangwa tukora iki, nukureba ibintu byafasha abandi bantu gutekereza neza. Nk'uyu rero mu president candidate wa Uganda, urebye ibintu akora ibintu abantu bishimira. Abantu bari bakeneye kubona umuntu nk'uyu nguyu, ariko ku ruhande rwo kugira ngo azatorwe burya ntabwo ahita uvuga ngo azatorwa, kuko politike bayimazemo igihe nabo baba bafite abantu babo babemera. Ariko ikigaragara nuko agenda yubaka trust, building trust into the population. Igihe kiragera yari ari amatora ya demokrasi, watowe nabyo kuvuga ngo amanota bayakwambure cyangwa ikituyahundi. Igihe kiragera nawe ukajya kuri ubwo butegetsi, ariko umutima bafite n'ibintu aba yaraciyemo byinshi, hari igihe agerayo n'ibyo yarijeje abaturage wapi atashobora kubibagezaho. Ariko nuko politiki imera. Ariko burya ubona n'umuntu ukavuga ngo uyu nguyu basi niyo yajya yaba perezida cyangwa yagire umwanya w'ubutegetsi yafata, niyo yakwiba ariko hari akantu gake yasigiramo abantu. Nk'uwo rero Mubaraka Munyagwa, urebye ukuntu abantu bamwishimira kandi n'ukuntu abatekereza, urebye nta kibazo. Hari n'undi munyamakuru nigeze kumva ari kumukuritiza mu gihe yari akiri meya wa Kawempe, ngo yakoze ibintu byo kwiba ubutaka bw'abantu akazajya bugurisha abakire. Ibyo ntabwo twari tubizi, ariko nabyumvise ku muntu utamushyigikira w'umunyamakuru. So nawe utabura amakosa yakora. Nicyo rero opposition ibereyo, nicyo bita balance and check, ibintu nk'ibyo muri constitution hari ikintu bita checks and balance, kugira ngo umuntu ataba monopole mu mbaraga yahawe na rubanda. Sawa rero ndabashimira cyane, ndabifuriza ibihe byiza, kandi mugira amahoro y'Imana. Icyumweru gitaha gishyashya kizababera icy'amahoro n'icy'umugisha, muzakore gukora byinshi bizabateza imbere. Ngaho rero tuzasubira